uzinjira mu bwami bw'Imana, nta ndyarya izinjira mu bwami bw'Imana, nta mugomo uzinjira mu bwami bw'Imana. Uri kumva rero numva ngiko mbyumva. Abonye akazi ufite izindi nzira waciyemo, amavuta yaramenetse. Aho ntabwo wicaye muri biro ufite izindi nzira waciyemo, amavuta yaramenetse. Imana ishimwe, ntabwo uburwayi bwatumye umena amavuta, imibereho ntabwo yatumye umena amavuta. Yesu adutabara. Abantu musubira ku rufatiro, umurinde nabyo ngo urufatiro rwa Yesu ruracyariho kandi rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Imana ishimwe. Rero ngo urabikora nka kwihera ukibwira ko mpanyena, ariko nzabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Abantu muve mu matiku musenge, abantu muve mu mashyari musenge, abantu muve mu kugambana musenge. Dukire gute? Twongeye dutahiriza umugozi umwe dusenge. Imana yambwenga abantu bagiye gupfa, abashumba bagiye gufungwa. Imana ishimwe. Haleluya. Imana yambwenga hari umushumba ukomeye ugiye gufungwa. Ibyo mugiye kuzabyumvisha iki? Amaso. Mugiye kuzabirebesha amaso yanyu, mubyumvisha iki? Amatwi yanyu. Rero Imana iracyaka, muhanuzi itabaza riracyaka, munyamasengesho itabaza riracyaka, mushumba itabaza riracyaka. Imana irambwira ngo mbwira abantu mugire gute musenge. Igihe cy'umubabaro kirageze. Imana iri kumwanga abantu mugire gute mushakira ubuhungiro kuri Yesu, kuko nta handi hagize gute, nta handi hari ubuhungiro. Niko Imana yavuganye nawe. Abantu mwishingikiriza ubutunzi bw'isi, ni byiza burakenewe, ariko mwishingikire kuri Yesu, kuko Yesu n'umugabo udasaza. Kuba ije gukora gacya. Bundi abantu mumeze mute? Abantu mwabaye mute? Yesu yambwiye ngo hari ibintu aje gukura mu nzira. Mana ifashe umwe irakubuye. Yasire bone drome fo, era distance fo, la power zinima. Imana yambwiye ngo abantu amatwi ya mwayavuniyemo ibiti. Mana iri kumbwira ngo abantu nimuhinduke. Biratubwiye ngo umukwe atinze bose bagira gute? Bose barahunikira. Munyamasengesho ntabwo umukwe atinze ugahunikira. Muvuga butumwa ntabwo umukwe atinze ugahunikira. Mudiyakone ntabwo umukwe atinze ugahunikira. Muririmbyi ntabwo umukwe atinze ugahunikira. Biravuze ngo umukwe atinze. Haleluya. Umukwe atinze, amasezerano atinze gusohora. Yasire bone drome fo, era distance fo. Wishakira izindi mana. Amasezerano atinze gusohora, upfukamira ibindi bigirwamana. Amasezerano atinze gusohora, uyoboka iby'ubusambanyi. Amasezerano atinze gusohora, ujya gushaka izindi mbaraga muri wowe. Amasezerano atinze gusohora, ujya gushaka abapfumu kwana nabo. Amasezerano atinze gusohora, urangiza ibigeragezo bihari namba kuri Yesu, amakuba hari namba kuri Yesu. Intambara ari nyinshi namba kuri Yesu, koko iyo unambye kuri Yesu ntabwo ukorwa n'isoni. Iyo unambye kuri Yesu ntabwo ujya umwara. Iyo unambye kuri Yesu naho abantu babona ko isoni zigukoze cyangwa se ibyo birangiye. Barokore Imana idutabare, bahanuza Imana idutabare, banyamasengesho Imana idutabare, bagaba Imana ibatabare, babyeyi Imana ibatabare, Imana ishimwe, urubyiruko Imana irutabare. Najya ngo mbabwire ngo abantu muri kwibwira ko muri kujya mu iterambere, ariko nibwo ibihe bigize gute? Nibwo ibihe biri kurushaho kuba bibi. Nongeye bisubiremo, nibwo ibihe biri kurushaho bibi. Imana ishimwe. Haleluya. Njya mbabwire ngo abantu muribwa ko turi kwinjira muri viziyo, ariko nibwo ibihe bigize gute? Nibwo ibihe biri gushaho kugira gute? Kuba bibi. Imana yambwiye ngo mbwira abantu musenge, muve mu bidatunganye. Ufite amavuta ntakangwa n'intambara, ntabwo akangwa n'ibigeragezo. Umuntu ufite amavuta nabo bavuga ngo uyu munsi arapfa. Iyo ufite amavuta mu mpero ngo hoya Imana yandokoye cyagi, nziko n'uyu munsi izagira gute, nziko n'uyu munsi yiteguye kundokora. Imana ishimwe. Haleluya. Umupasiteri ufite amavuta mu mperezo ntabwo agira ibintu yibika muri we. Umupasiteri ufite amavuta mu mperezo hari ibintu arekana nabyo. Umupasiteri ufite amavuta mu mperezo ntabwo akangwa n'intambara. Imana yambwiye ngo ije kanizere ko mumeze neza kandi muri amahoro mwese mudukunda kandi mugakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Katwe ngo ineza y'Imana nibane namwe kandi umugisha w'Imana ubamo ndetse n'abanyu bose hafi na kure aho muherereye mu bice bitandukanye, amajyaruguru, amajyepfo,
iburasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo, diaspora yose mwese turasuje kandi mboneyeho kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ushobora kudukurikiye utameze neza, utumva ibintu bitagenda neza nk'uko ubyifuza, ariko humura ejo bizagenda neza. Icyambere ni ukugira Imana icyizere kandi ukongera ukayizera kuko byose biri mu kuboko kwayo. Kandi ijambo ryavuze ngo nzi ibyo nibwira kubagira ntabwo ari ibibi ahubwo ni byiza. Intego nta yindi ni ukugira ngo iturimo amashimwe ibyo tuzabona hanyuma. Niho Imana itandukaniye nanjye, itandukaniye n'abandi bantu, nuko ibyo ikoze byose aba atari kutugirira nabi ahubwo ibitwifuzamo ibyiza. Nuko twinjiye mu kiganiro cyacu rero, ngize umugisha wo kongera kubona n'umuhanuzi w'Imana, umukozi w'Imana, umuvugabutumwa, ni byose Yesu yaramwujuje. Mama Samuel, uraho? Ndaho. Umeze se? Ndashima Imana Nepo. Urakomeye? Ndakomeye. Imana ishimwe. Amen. Makuru cy'imisi? Ndashima Imana. Yego. Yesu arakurinze. Aradinze. Dusubiye kubonana tutishwe n'ibyaha. Imana yakoze neza ibi dutangaza. Abantu bo muri isi batari babona, abantu bo muri isi batari babona. Imana ishimwe. Amen. Nyamara burya nubwo abantu wenda batabiha agaciro, Nego. ariko iyo abantu batabana, niyo n'abana bari amashimwe batandukanye bakongera bakabona bose ari bazima, aba ari amashimwe. Izina ry'Imana rigomba guhabwa icyubahiro. Ko namenye neza yuko abagenda bose siko bagerayo, sinako bagaruka, n'abarwayi bose siko bakira. Hari abataha, iryo gare ryawe, hari n'abakira, yego. Buri wese afite igare, kandi ikintu Imana nabonye yaduhishe ntawe uzi igare rye, ntawe urizi. Ariko Nepo, iyo Imana iza ahari kumenya kutubwira ikatubwira nk'igihe buri muntu azapfira, cyangwa se ikabwira buri muntu wese igare rye. Hari abantu bamwe bari kubigenderamo. Byari kuba byiza cyangwa byari kuba bibi? Byari kuba bibi. Byari kuba bibi. Nagira ngo wenda abantu bari gutuma bari kujya bigenzura, akajya mu byo akora, yabona asigaje nk'iminsi nk'ibiri. Abantu bari kugotomera ibyaha cyane bakavuga ati kuko shigaje nk'iminsi nk'ibiri nzihana ku munota wa nyuma. Imana rero nayo ni inyaryenge cyane. Yadisha ibanga rikomeye. Shadisha ibanga rikomeye, kureba umutima w'umuntu, ntumenye ibintu birimo. Hari bavuze ngo byose ngo bikora mu Mana bwayo. Ni mu Mana bwayo. Wabimenya. Ngagaruka gato tuganire. Ubona ko naringiye. Nepo n'umunyabwenge Mana. Warugiye urabwiye ibyo ari ko warugiye. Hari ikindi kintu naninjiyemo maze nayo nkubonye. Umunyabwenge Nepo. Dushimye Imana rero ko twongeye guhura ibyo twavugaga. Yego. Kandi Imana yakunze natwe ikaturinda. Kandi dushimye Imana ko n'ubugingo ari buzima. Ndabizi ko ubugingo ari buzima. Kuko atari buzima ntabwo atunyuka kwicara hano. Ni buzima n'ukuri. Ni buzima. Ni buzima. Ubugingo ni buzima. Hashimwe Yesu wakoze ibyo byose. Reka none ngusembere ko tukomeza tuganira, ubanza usenga Imana ubundi twinjire muri gahunda y'umunsi uyu munsi. Reka dusenge. Yego. Imana nziza, Imana y'inyembaraga, Imana yo kubahwa, Imana nyiribiremwa, Imana nyiribihe n'ibindi, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushimiye kubw'ineza yawe, tugushimiye kubw'imbabazi zawe zitarondoreka, tugushimiye kubw'urukundo rwawe rutagira akagero, nuhimbazwe nushyirwe hejuru. Tugushimiye ko wabanye natwe mu minsi yatambutse, waturinda umubiri n'ubugingo, kandi Mwami urinda n'abagenda badukurikirana, urinda na Nepo wageze neza. Waturinda inshuti n'abavandimwe, suko ibyaduhize bitari byinshi, ariko wahimbazwe Yesu utaradutanze kuba nk'umuhigo w'amenyo yabo. Mu izina rya Yesu turagushimiye ko tubasha kugera kuri kamera tugihumeka umwuka w'abazima. Byaduhize byari byinshi, byahize umubiri n'ubugingo byari byinshi, ariko turagushimiye kubw'ineza yawe, turagushimiye kubw'urukundo rwawe, tugushimiye ko waturinze wagize neza. Bibaye ngombwa ko Mwami tugiye kuvuga ijambo ryawe, nemero dushyigikire, mbaraga z'Imana ziganze, mwuka wera w'Imana herekeza iri jambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Kandi unyemere buri muntu wese uryumva ahindura umushyitsi munsi y'ibirenge byawe. Urakoze Yesu kubikoze, tubisabye twizeye izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo abambwe rimwe gusa. Amen. Imana iguha umugisha. Kandi kavuga ngo imbaraga n'amavuta bikubone ko niyo mvugo
abantu dukunda gukoresha ngo amavuta ngo akaba ari menshi. yego. Ese mama Samuel uri umukristo kandi umwe mu bagenzi bagana mu gihugu cyo mu ijuru kandi bafite n'inshingano zo kugenda bahwitura abantu benshi kugira ngo baberekeze kuri Kristo. Muri wa murongo wese avuze ngo mugende amahanga yose muvuga ubutumwa, abazemera muzabatize. Mwebwe ntabwo mubatize ko mubaha mubereka inzira bashobora gucamo kugira ngo babatizwe cyangwa se bamenye Kristo. Yego. Ariko se iyo murebye muri no minsi agakiza k'iyi minsi, ufite igihe wakizwa ntabwo turinjira mu buhamya n'iki gihe tuzabujyamo, mu gihe wihanaga, mu gihe wakiraga Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, n'abantu uyu munsi bavuga ko bakiye Kristo n'umwami n'umukiza wabo, uyu munsi ubona bimeze nk'uko icyo gihe cyanyu byari bimeze? Ntabwo bimeze kimwe. Bitandukanye he, bihurira he? Ni ukuvuga ngo abantu ba kera bamenekeraga Imana cyane, ikindi bagaca bugufi. Ariko ubu iyo urebye agakiza abantu twagafashe nk'ibintu bisanzwe, ariko ntabwo bisanzwe. Ikindi iyo urebye imbere ukuntu abantu bihanaga n'ubu ngubu ubona harimo itandukanirizo. Cyakora nkanjye iyo mbibonye ngira Imana ngo Mana wowe uri hejuru ibya byose birusha amaboko, nkavuga ngo sinkwiye kureba iby'abandi ahubwo nkwiye kureba ibyanjye ku giti cyanjye. Cyakora uwo mbonye nkamubwiriza nta bindi. Impamvu mwaje gucyura si uko wenda uri umuntu umwe mu bantu wenda ba kera, ariko nzi ko uri umwe mu bantu bihanisha abantu benshi. Yego. Cyangwa se batuza abantu benshi mu mvugo zacu. Iyo urebye imyihanire y'uyu munsi, imyaturire y'uyu munsi uyibona ute? Imyaturire y'uyu munsi ubundi ni ukuvuga ngo umuntu niwe ufata icyemezo mu mutima we, akavuga ngo njyewe mfashe icyemezo cyo gukizwa. Buriya no wabwiriza umuntu kajana muri adafashe icyemezo ntabwo bishobora gukunda. Cyakora hari ubwiriza bikaba ngombwa ko afata icyemezo, Imana ikamufata, yamara no kumufata agafata n'icyemezo agahinduka. Yego. Impamvu mba ndikubaza gutyo, twakira abahanuzi batandukanye, twumva ubuhanuzi butandukanye, ariko no minsi kumva ngo Imana iraje, Imana ugasanga ibyo ntabyo twagiraga. Erega niyo urebye ibintu byo byonyine biri kugenda bibaho, abahanuzi batanavuze ubona ko Imana ije. Yego. Nk'ibihe duhe nk'urugero nyine kugira ngo wese amenye iby'ibihe. Cyane ndeba nk'indwara z'inzaduka ziri kuza ni nyinshi cyane. Mu minsi y'imperuka hazaza indwara. Bireba ngo mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye. Iyo ndebye rero ibyo bihe nibyo dusohoyemo. Indwara ziri kuba nyinshi, abantu bari gupfa, umugende kumva ngo umuntu yapfuye. Mbese iyo urebye ubona ko turi mu bihe bya nyuma. Yego. Kandi ikindi ibizaha bikomeje kuba byinshi mu bantu, bikomeje kwiyongera. Mubona biterwa n'iki? Kandi mbona bitewe n'ibihe tuba turimo, dusomye Bibiliya tubona ko turi mu gihe cya nyuma, nk'uko wari kuvuga mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe biruhanyije, abantu bazikunda, birarira, indashima, bakunda impiya, ndetse bakunda n'ibinezeza amatwi yabo. Iyo turi kureba icyo gihe dusanga iki gihe aricyo twicaye maraka twe tuvuze mu kanya. Yego. Bavuze ngo Imana yaduhishe kumenya igihe umuntu azapfira. Yego. Ni akantu kari mu ibanga ry'Imana, mu Mana bwayo irakaduhisha. Ariko se turebye ibimenyetso twe tubona ko Yesu agiye kuza. Yego. Mbona iki twakanye cyane, ariko ikintungwa nuko abahanuzi cyane cyane bazavuga ati nyamara Imana izanye umweyo, ije gukubita bite ko abantu banze kumva. Igihe nshaka kuvuga ngo igihe turimo ni icyo kumva cyane cyo kutumva. Igihe turimo byakabaye byiza twese twumvise, ariko ntabwo abantu bose bakumva, kuko na Yesu ntabwo yemeje abantu. Yego. Rero nk'abakozi b'Imana icyo tugomba gukora ni ukubwiriza ubwoko bw'Imana, uhemera agahinduka, nudahinduka ni uko nyine Yesu buriya afite uko azabigenza. Kuko tumva se kw'abo bantu, iyo murebye wenda mu bwanyu nta ruhare bona abantu bavuga ubutumwa bafitemo cyangwa se abahanuzi? Ibyo ntabwo mbizi by'abantu byo, kuko abantu turi abantu. Yesu ni we mucamanza, ni nawe uzaza guca imanza zitabera. Cyakora cyo bibaye byiza nuko twese twakumvira. Nanone icyo kintu wari uvuze ngo abantu aho kugira ngo bahinduke ibyaha biri kuba byinshi, ni ukuvuga ngo Satani yaje kuyobya abantu. Abantu rero ntibareba kure, ariko icyo nemera cyo Satani yaje kuyobya abantu.
rero ni ukuvuga ngo kandi uko bwije nuko bukeye Satani nikagenda ashyiramo ibirungo ashyiramo ibirungo kuko birarambwiye ngo nta kindi cyazanye Satani uretse kwica no kwiba no kwimbura. Rero byanga bikunda iyo utabaye maso Satani agutwaza igitugu, ariko bizanga bikunda iyo aguteye nawe ufite imbaraga z'Imana ntabwo akuyoboza igitugu. Ariko wumve ngo Satani afite imbaraga cyakora ntazirusha Imana ntibinashoboka pe, ariko Satani nawe arushaho gutwaza abantu igitugu, ariko hamwe no gusenga no gusenga no gusenga Imana hari ikigenda ikora. Yego mfite ikintu ndi kubaza abantu benshi ndi kugira umugisha wo kuganira muri no minsi. Yego ivuga butumwa rirakorwa natwe turarikora, twakira abantu benshi bakora ivuga butumwa, insengero ziravuka nyinshi cyane, tubona abashumba bavuka buri munsi n'abapotre n'abadadi benshi ntago bafite amatitire atandukanye. Yego ariko twareba tugasanga ibyaha ntibigabanuka, ari ibyo ku karubanda, ari ibyo abashinzwe kugenza ibyaha bavuga, hari n'ababikora mu rwiherero, hari n'ababikora mu rwiherero tutamenye, ugasanga wakora pourcentage ugasanga ibyaha ahubwo biri kurushaho kwiyongera. Kuki abakozi b'Imana baboneka benshi, insengero zikavuka nyinshi cyane, ntibigabanye ibyaha bikagumya bakiyongera? Mubona biterwa n'iki? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri iri vuga butumwa muri gukora uyu munsi harakorwa iki kugira ngo rigire umusaruro, ritange umusaruro muri sosiyete? Bibaye byiza njye ko mbyumva nuko abakozi b'Imana bareka tugatahiriza umugozi umwe, tugatahiriza umugozi umwe, tukaririra ubwoko bw'Imana. Kuko dutahirije umugozi umwe tukarira ubwoko bw'Imana, hari icyo byakora, hari n'icyo byatanga, hari n'icyo byahindura. Byaba byiza rero twese dufashe igihe tukarira ubwoko bw'Imana. Kuko muri mbya yaravuze ngo hembura umurimo wa Imana, ngo abajyaga bari itorero Satani yamaze kugira gute, yamaze kubagusha. Biba birakwiye ngo dusenge tube maso. Yes, hari umuntu umwe wigeze kuvuga ngo abantu muri injyajya. Ni umuntu wakurya hano bivuga ngo abantu ni injyajya. Icyo ndi kubaza impamvu mvuze ni iyi ngiyi, ni bande bararira abantu b'Imana, ni bande barasengera abantu b'Imana nabo ubwabo hagati muri bo, bamwe na bamwe si bose, bari kuryanjyana bafitanye amashyari hagati yabo, runaka yahanuye birasohora kandi ntabwo ndushije naze mu murimo, ugasanga batangiye guhigana abakozi b'Imana mu nsengero, ugasanga umwe nguriya ngo yabwirije mu nsengero ngo abakristo ngo akoma amashyi benshi ngo ngiye mbwirije ngo banga gukoma amashyi, nguriya ngo ateye haleluya, ngo urusengero rwose rwikiriza haleluya, ngo ngiye ntibikiriza, ugasanga utwo tuntu tuzanye inzangano. Nkavuga ni bande bararira umurimo w'Imana bo ubwabo badahari? Ariko reka nkubwire, ijambo ryarambwiye ngo hari 7 bitarapfukamira Bayali. Tazi biri mu ibanga. Biri mu ibanga ndabizi. Ariko wasanga wenda muri ibyo 7 wenda ndimo cyangwa nawe urimo n'undi arimo. Sibyo? Hanyuma muri ibyo 7 bitarapfukamira Bayali twahuza umutima tukagira gute tugasenga. Kandi bitaziranye. Ntago biziranye. Reka ngusobanurire aho hantu. Biracyari kwa Bayali irabishije ukorera Imana, byanga bikundi ukorera Imana uyiryarya. Ntago wowe nyiri ubwite wowe usenga Imana ntiwabiyoberwa. Niyo unayikorera mubanye neza ntabwo wabiyoberwa. Ikindi uko wavuze ngo bamwe bararyaryanya, namaze kumenya ko nta munyeshyari uzinjira mu bwami bw'Imana, nta ndyarya izinjira mu bwami bw'Imana, nta mugomo uzinjira mu bwami bw'Imana. Uri kumva? Rero numva ko mbyumva n'amarangamutima yanjye twese ari uko twagira gute twari umurimo w'Imana, naho wenda naho twese tutahuza, kuko na Yesu ntabwo yigeze yemeza abantu, ariko ubishoboye ahari uzi gusenga kuko umunyamwuka umunyamasengesho, agasengera ubwoko bw'Imana, agasengera mbese agasengera n'indwara, agasengera n'igihugu bizaba byiza. Yego nicyo kibazo rero. Yesu yigeze avuga ijambo rikomeye, yaravuze ngo muhamagara abagore bazi kurira. Icyo namaze kumenya burya iyo abantu bahuje umutima bagasenga hari ikintu Imana igikora. Iyo bahuje umutima. Kuko biramwe ngo aho babiri bateraniye bahuje umutima, Imana iramanuka ikabana. Ariko kugeza uyu munsi ababiri batanyaremo Yuda. Harimo Yuda rega ntiyabura. Yuda ntabwo yabura. Yuda mwana agendana. Yuda yuzura umwuka, Yuda arahanura, Yuda arabwiriza, ariko Yesu atubera amaso. Niyo kibazo ndi kugira mbona abantu bamwe bari kugenda bamwe bari kugenda
baba ibiraro, icyo ni kimwe, abandi bakaba bariyeri, abandi bakaba n'ibikuta. Nyine bibaye byiza Imana nuko yaturinda kuba bariyeri ikaturinda no kuba ibikuta. Kuko muri mbya yaravuze ngo abagezeho baragwiriye, abandi bari mu nzira baranezeza. Uyu munsi umuntu uteze amatwi utarakira Kristo nk'umwami n'umukiza we, ninde yasanga bamusengera uyu munsi? Umuntu utarakira Kristo kandi ashaka gukizwa, ninde yasanga ngo amusengere muri no minsi yakire Kristo? Ninde yasanga musengere? Murangire. Okay, nanjye zaze musengere. Nari tuba kugiye kumbwira undi muntu. Nshuti bavandimwe muduteze amatwi muri kano kanya, nuko twinjiye mu kiganiro cyacu. Ndi kumwe na mama Samu, umubyeyi w'Imana, umubyeyi Imana ihamagaye kandi aje atizanye. Kamvuge gutyo, aje atizanye ko naganiriye nawe. Reka mbibabwire, naganiriye nawe uburyo yaje muri uyu murimo. Ntago yaje yizanye nta bindi byamuzanye uretse gukora umurimo w'Imana. Ushaka kushaka kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, muhamagare. Ushaka ufite ikintu cyakoraniye kukihana, wawe ati ndakihana ejo nkagisubiramo, mu by'Imana yamuhaye nabyo nzi ko yamushoza mugasengana kandi ikintu ukakinesha. Ukanesha, ntabwo ari we ashozwa na Kristo. Umuimbaraga ari muri babantu rero, muri bya bintu twavugaga, ndakeka ko akirimo. Ni mpamvu muramusabira ngo Imana izamurinde kugwa abandi baguye, kandi ziko izayimushoboza. Yego. Hamagare rero agufashe, musengane. Icyo twifuza no kugira ngo zibone ubugingo kandi ubugingo bwinshi. Amen. Siko bimeze. Kuko ubugingo nabwo buzabona Imana. Ikindi twambaye kizabura, ariko ubugingo buzabona iki? Buzabona Imana. Wewe umuntu ushaka ko musengana bisaba iki? Imana nepo bisaba iki? Neparabaza bisaba iki? Ni ukumamagara tugahana gahunda tugasengana nta bindi. We nta biciro washizeho? Oya, nta Imana yanjye urwego ntabwo ndarugeraho. Uzarugeraho se? Oya, Imana nkumereza amaboko. Kuko iki kibuga turimo hari abantu bagiye bagicamo benshi barananyerera. Rero njyewe Yesu agomeza nkomeze. Impamvu mwaje gutyo, maze iminsi mpamagara n'abantu batandukanye, bakambwira ati runaka wamutwingingiye ariko twaka amafaranga dusengera runaka. Ntabwo nahise nkaganira n'umuntu nagusenye nimba kwatse gutyo, ubwo nyine bakubwiye se ko nanjye ndimo naka amafaranga? Ntabwo bakumbwe, kandi ndegera ndangira abantu ko akiriho abantu bagifite kwera ku Imana. Nibyo nashaka ubundi kugira ngo tubabwire ko akiri abantu bagifite kwera ku Imana. Reka ngusabe noneho rero mu by'Imana yaguhaye, mu gaseke Imana yaguhaye, udupfundurireho ubwire abantu amakuru y'ijuru muri kano kanya. Ni karibu kumuka kuyobora. Nepo Imana iguha umugisha, n'abadukurikiye bose Imana ibahereza umugisha. Kandi Nepo ndagukunda, ntago ari uburyarya, bitewe n'ukuntu uba wakiriye umuntu ukamuha agaciro, no guca bugufi kwawe, bitewe n'ubusabane ugirana n'abantu. Ndetse ndagukunda bitewe n'ubusabane ugirana n'abantu, guca bugufi kwawe. Imana iguhereza umugisha kandi gukomereza amaboko. So hari abantu twagiye tubonana, ariko mbona hagati yawe nabo harimo itandukanirizo rinini. Rero Imana yo mu ijuru igomeze igire gute, igushyigikire kandi kwambika imbaraga. Hanyuma abantu badukurikiye ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Ninjye mama Samuel, ndi umumama, ndagarutse. Imana ibagirire neza. Hanyuma dushima Imana ko Imana yaturindiye mu isi y'ibibazo, isi y'intambara, ariko Imana ikaba ikidufiteho, mbese ikaba idufiteho umugambi muzima. Imana yo mu ijuru igire gute, ihabwe icyubahiro. Hanyuma tugiye gusoma amagambo y'Imana ari muri Matayo 25. Yego. Amagambo y'Imana ari muri Matayo 25. Niyo magambo Imana yagize gute, Imana yampaye. Hanyuma cuje n'abantu badukurikiye, abari hanze, mbese abari mu bihugu bitandukanye, abari mu Rwanda. Imana yo mu ijuru igire gute, bahereza umugisha, kandi nabo ndabakunda. Imana ibashyigikire. Amen. Hanyuma tugiye gusoma amagambo y'Imana ari muri Matayo 25. Wadufasha, Imana ikaguhereza umugisha. Ibice bingahe? Kadusome mu izina rya Yesu Kristo. Yego. Matayo 25:1, umugani w'abakobwa 10. Yego. Icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzageranwa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Yego. Ariko muri abo 10, 5 bari abapfu, abandi 5 bari abanyabwenge. Yego. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta. Yego. Ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Yego. 6. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje, nimusohoke mumusanganire.
maze abakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Yego. 9 ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire. Bagiye kugura umukwe araza, abari biteguye binjira nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Haleluya. 11 hanyuma abakobwa 10 nabo baraza barahamagara bati nyakubahwa dukingurire. Nawe arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ntabazi. 13 nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe Imana itugiriye neza. Hanyuma Imana iguhereza umugisha. Dusomye amagambo y'Imana ari muri Matayo 25 umurongo waho wa mbere. Imana ishimwe. Bibiliya iravuze ngo hari abakobwa 10, ngarika abo bakobwa 10 batanu bari abanyabwenge, ngariko ndetse ngo abanyabwenge bari bafite amavuta mu mperezo, ngo ndetse n'amatabaza yabo yahoraga agira gute, yahoraga yaka. Imana ishimwe. Haleluya. Hanyuma maze igihe ntekereza kuri aya magambo y'Imana. Bibiliya itugiye ku bakobwa 10. Ngaba bakobwa 10 batanu bari abanyabwenge, ariko mumenye yuko aba bakobwa 10 umuntu wese wababonaga yabonaga ari abakozi b'Imana. Umuntu wese wababonaga yabonaga ari abanyamasengesho. Umuntu wese wababonaga yabonaga ari abahanuzi. Umuntu wese wababonaga yabonaga barahamagawe n'Imana. Imana ishimwe. Ariko data wa twese mwiza ngo yabona akabona bangahe, akabona 5. Haleluya. Hanyuma biravuze ngo bano bakobwa 10 ngo 5 bari abanyabwenge, ariko abandi 5 ngo bari abapfu. Ariko ngo abanyabwenge bari bafite amavuta mu mperezo, ngo ndetse amatabaza yabo yahoraga yaka. Imana ishimwe. Hanyuma muvuga butumwa itabaza ryerera cyaka, muhanuzi itabaza ryerera cyaka, munyamasengesho itabaza riracyaka, mushumbi itabaza riracyaka. Imana ishimwe cyane. Umuntu wabonaga bano bakobwa ari 10 yabonaga ari abakozi b'Imana. Ariko data wa twese mwiza ujye ureba akareba mu mitima, ukareba ureba akareba ahiherereye, abana b'abantu batagira gute batabasha kureba. Imana nyiringabo yabonaga bangahe, yabonaga 5. Amen. Hanyuma nkwifurije ko muri abo 5 Imana yakubonamo. Nkwifurije ko muhanuzi muri abo 5 Imana yakubonamo. Muvuga butumwa nkwifurije ko muri abo 5 Imana yagira gute, yakubonamo. Imana ishimwe. Bibiliya iravuze ngo 5 bari abanyabwenge, ngo ndetse n'amatabaza yabo yahoraga yaka, ngo ndetse bari bafite amavuta mu mperezo. Imana ishimwe. Turi ku ijambo bita amavuta. Uracyafite amavuta mu mperezo. Haleluya. Hanyuma Bibiliya atubwiye ngo abo 5 b'abapfu bagiye ku banyabwenge, baravangwa ni muduhe ku mavuta kuko amatabaza yacu azima. Imana ishimwe. Baravuga oya ngo ntabwo yadukwira, ahubwo mujye mu bahanjuzi kugira gute, kwishakira yanyu. Mbaza n'itangazo rivuga ngo niba usenga by'ukuri ntabwo uzakorwa n'isoni, niba usenga by'ukuri ntabwo uzamwara, niba usenga by'ukuri naho intambara zaza, naho ibigeragezo byaza, Imana ishimwe. Imana data wa twese nyiringa bizagira gute, izabana nawe. Kuko biri tubwiye ku bakobwa banambye ku mavuta, ngo ndetse n'amatabaza yabo yahoraga yaka. Hanyuma abana b'abakobwa hari ibintu byinshi bizari bihari bizagombaga kubakura mu mwanya, ariko bari baranambye kuri Yesu. Imana ishimwe. Muzanye ijambo rivuga ngo namba kuri Yesu. Ibigeragezo bihari namba kuri Yesu, amakuba hari namba kuri Yesu, intambara ari nyinshi namba kuri Yesu. Koko iyo unambye kuri Yesu ntabwo ukorwa n'isoni, iyo unambye kuri Yesu ntabwo ujya umwara, iyo unambye kuri Yesu naho abantu babona ko isoni zigukoze cyangwa se ibyo birangiye ntabwo ujya ukorwa n'isoni. Imana ishimwe. Haleluya. Bano bakobwa 10, haleluya, umuntu wese wabonaga ari abagenzi bari mu nzira yabonaga barahamagawe, ariko data wa twese mwiza yabona akabona bangahe, akabona 5. Imana ishimwe. Hanyuma hari ijambo njya niyunguramo cyane cyangwa se nkunda cyane, ngo abapfu bagiye gusaba amavuta ku banyabwenge. Bavuze ngo umukwe atinze bose bagira gute, bose barahunikira. Imana ishimwe. Hanyuma bano bakobwa 5 bari baramaramaje. Bano bakobwa 5 suko batahuye n'ibisitaza mu nzira, suko batahuye n'ibigusha mu nzira, suko batahuye n'ibibacanege, ariko bo muri make bari baramaramaze. Imana ishimwe. Hanyuma nkuza ni ijambo rivuga ngo mukirisitu maramaza, muhanuzi maramaza, muvuga butumwa maramaza, munyamasengesho maramaza, mudiyakoni maramaza. Imana ishimwe. Bano bakobwa muri bo bari baramaramaje ngo iyi Mana yacu twizeye naho yadukiza cyangwa ntidukize ntabwo tuzagira gute, ntabwo tuzayibangikanya. Imana ishimwe. Hanyuma biratubwiye ngo bano 5 b'abapfu bagiye ku banyabwenge, baravuga ni muduhe ku mavuta. Haleluya. Ngo kuko amatabaza yacu agira gute, ngo kuko amatabaza yacu azima. Imana ishimwe. Mu yandi magambo bano bakobwa 10 bajyaga gusenga, umuntu yababona akabona abanyamasengesho, ariko bano bandi 5 b'abapfu hari utuntu bari bafite, mbese hari izindi mana muri bo bari barimitse muri bo, cyangwa se baragize gute,
barabangikanyije. Imana ishimwe. Mbese bibwira ko bari gusenga ariko bari mu magambo, bari mu guterekera, bari mu kuraguza, bari mu bwibone. Imana ishimwe. Bari mu bintu bidafite umumaro. Amen. Ndetse umuntu wese wabonaga ari abanyamasengesho, akabona ari abakozi b'Imana, ariko icyitonderwa, Imana Data wa twese igiye bikareba mu mutima. Bibiliya yatubwiye ngo yabonaga bangahe? Yabonaga 5. Imana ishimwe cyane. Ngo ndetse 5 nibo bari abanyabwenge, ngo bari bafite amavuta mu mperezo, ngo ndetse n'abatabaza yabo yahoraga agira gute? Yahoraga yaka. Imana ishimwe. Haleluya. Mu yandi magambo, bano bakobwa ibintu bizagomba gutuma amatabaza yabo ataka bizari bihari, ariko bari baringiriye Yesu. Baravuga ngo Yesu uri muri twebwe ntabwo tuzamuhemukira. Imana ishimwe. Haleluya. Mu yandi magambo, muri bo bari bafite amavuta mu mperezo. Suko ibintu byagomba gutuma batamena amavuta, suko bitari bari bizari bihari. Imana ishimwe. Ndetse bahuye n'ibigusha byinshi, ariko bari baragize gute? Bari baramaramaje. Imana ishimwe. Muri bo bari bafite intego yo gutumbira Kristo, bavuga ngo nubwo intambara zaza, nubwo amakuba yaza, ariko ntabwo tuzahemukira Imana. Ntabwo Imana yacu tuzagira gute? Ntabwo Imana yacu tuzayireka. Imana ishimwe. Hanyuma nkuzana ijambo ryo gukomera ku Mana. Amen. Ntukangwe nibuhagazemo, ntukangwe n'intambara uhagazemo. Mbese ntukangwe n'ibigeragezo ngo bitume umena amavuta, ntukangwe n'intambara ngo bitume amatabaza wazima. Hoya, namaze gushaka amavuta biravuna, ariko kuyamena bigize gute? Kuyamena biroroshye. Imana ishimwe. Hanyuma komera ku mavuta. Ikindi cya kabiri, ukomere ku itabaza ryawe. Amen. Bibiliya yavuze ngo umukwe atinze bose bagira gute? Bose barahunikira. Amen. Muzi ibintu byatumye bano bakobwa bahunikira. Amen. Ikintu cyatumye bano bakobwa bagira gute? Bahunikira. Bari bafite amasezerano atinze. Bano bakobwa bibagirwa Imana bagize gute? Bavuganye nabo. Amen. Nkuzana ijambo rivuga ngo subira ku musozi wavuganiye n'Imana, wongera usenga. Kuko niwongera ugasenga, Imana ikamanuka ikavugana nawe, murongera mujyana ubundi busabane, murongera mugirana ibindi bihe, murongera bambara izindi mbaraga, urongera ugira kugira gute? Urongera ugira kwizera guhamye. Imana ishimwe. Haleluya. Bibiliya yatubwiye ngo bano bakobwa bari bafite amavuta mu mperezo, ngo ndetse n'amatabaza yabo yahoraga yaka. Imana ishimwe. Haleluya. Bano bakobwa muri bo haje ibibagusha banga kumena amavuta. Imana ishimwe. Nzi uko mbitekereza, inzara yabishe ntibamena amavuta, babuze ibyo kwambara ntibamena amavuta, ibigeragezo bizaraje ntibamena amavuta, imiryango yarabanze ntibamena amavuta. Haleluya. Komera ku mavuta yawe. Munyamasengesho komera ku mavuta, muvuga butumwa komera ku mavuta. Haleluya. Ariko se nkubaza, uracyafite amavuta mu mperezo? Umuntu ufite amavuta mu mperezo akomera kuri Yesu. Umuntu ufite amavuta mu mperezo ntakangwa n'intambara. Umuntu ufite amavuta mu mperezo ntabwo akangwa n'ibigeragezo. Haleluya. Biratubwiye ngo umukwe atinze bose bagira gute? Bose barahunikira. Munyamasengesho ntabwo umukwe atinze ugahunikira, muvuga butumwa ntabwo umukwe atinze ugahunikira, mudiyakone ntabwo umukwe atinze ugahunikira, muririmbyi ntabwo umukwe atinze ugahunikira. Bibiliya yavuze ngo umukwe atinze. Haleluya. Umukwe atinze, amasezerano atinze gusohora. Yasire bone drome fo era distance fo, wishakira izindi mana. Amasezerano atinze gusohora, upfukamira ibindi bigirwamana. Amasezerano atinze gusohora, uyoboka iby'ubusambanyi. Amasezerano atinze gusohora, ujya gushaka izindi mbaraga muri wowe. Amasezerano atinze gusohora, ujya gushaka abapfumu kwana nabo. Amasezerano atinze gusohora, urangije wicira inzira. Yesu adutabara. Imana ishimwe. Amen. Biravuze ngo umukwe atinze. Haleluya. Umukwe yaratinze bano bakobwa. Imana ishimwe. Nibajya gushaka amavuta, umukwe yaratinze bano bakobwa, amatabaza yabo arazima. Haleluya. Muzana ijambo rivuga ngo komera ku mavuta. Imana ishimwe. Birivuze ngo iki? Biratubwiye ngo hari abakobwa 10, ngarika abandi 5 bari abapfu. Haleluya. Ngarika abanyabwenge bari bafite amavuta mu mperezo, ngo ndetse n'amatabaza yabo yahoraga yaka. Imana ishimwe. Uracyafite amavuta mu mperezo. Abantu mwabaye mute? Abantu bimeze mute? Imana ishimwe. Umuntu ufite amavuta mu mperezo ntabwo atembanywa n'ibihe. Aravuga ngo Yesu uri muri njye wandwaniye cya gihe, nzi ko n'uyu munsi akindwanirira. Aravuga ngo nzi ko Yesu wanyubakiye cya gihe, n'uyu munsi agomeje kunyubakira. Aravuga ngo nzi ko Yesu wanyujije cya gihe, n'uyu munsi agikomeje kunyiza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Turi ku ijambo bitangura cyafite amavuta mu mperezo, cyangwa amavuta yaramenetse. Uracyafite amavuta mu mperezo. Yesu aduha amavuta. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo umuntu afite amavuta mu mperezo hari ibyo arekura. Iyo umuntu afite amavuta mu mperezo hari ibyo ajugunya. Iyo umuntu afite amavuta mu mperezo hari ibyo asezerera mu mutima we. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo umuntu itabaza ryiwe ryaka ntabwo amavuta ameneka. Niyo ibyaza kuyamena byaba biravangoya. Gushaka amavuta biravuna. Ariko nkuzana ijambo rivuga ngo uracyafite amavuta. Aho ntabwo wabonye akazi ufite izindi nzira waciyemo, amavuta yaramenetse. Aho ntabwo wicaye mu
muri biro ufite izindi nzira waciyemo, amavuta yaramenetse. Imana ishimwe. Ntabwo uburwayi bwatumye umena amavuta, imibereho ntabwo yatumye umena amavuta. Yesu adutabara. Abantu musubira ku rufatiro. Umuririmbyi yaravuze ngo urufatiro rwa Yesu ruracyariho kandi rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Imana ishimwe. Mbega ngo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpanyana, ariko nzabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Abantu muve mu matiku musenge, abantu muve mu mashyari musenge, abantu muve mu kugambana musenge, abantu muve mu kuraguza musenge. Imana ishimwe cyane. Abantu muve mu bintu bidafite umumaro musenge. Nibuke umugabo nta bwenge yagiye, nta rwandiko agira ngo arinjira, ariko ageze ku irembo Esitaya Siredromefo bamubaza urwandiko asanga atarufite. Uracyafite urwandiko rw'inzira? Imana idutabara. Uracyafite urwandiko rw'inzira? Biriya tubwiye ku bakobwa 10, Matayo 25:1 ngo 5 bari abanyabwenge ariko abandi 5 bari abapfu, ngo ariko abanyabwenge bari bafite amavuta mu mperezo, ngo ndetse aya Siredro n'amatabaza yabo yahoraga yaka. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Birivuze ngo iki? Yavuze ngo umukwe atinze bose barahunikira. Umukwe ntagatinze ugahunikira. Mu kigerageza umamazemo igihe ntabwo umukwe atinze kugusubiza ugahunikira. Mu ntambara umaze igihe urwana nazo ntabwo umukwe atinze ugahunikira. Nkuzaniye ijambo ngo nubwo bikomeye rinda amavuta. Imana ishimwe. Hari igitondo kimwe Imana izabirindura igitare ugatabarwa. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo nubwo amatabaza ari kuzima ongera ushaka amavuta mu mperezo, ongera watse itabaza muri wowe. Imana ishimwe. Bano bakobwa 5 bategereje Imana, Imana itinze, barangije bicira inzira ngo umukwe atinze. Imana ishimwe. Ngafata babandi 5, haleluya, bari maso, barangije binjana mu bukwe. Ngako kandi urugi rubakinzwe, ngo abapfu baraza barakomanga, baravuga ngo nyakubahwa dukingurire. Baravuga ngo ntabwo twabakingurira kuko amatabaza yanyagize gute? Amatabaza yanyazima. Imana ishimwe. Arasubiza ijambo rikomeye, aravuga ngo ndababwira ukuri yuko ntabazi. Igihe kirageze, haleluya, kabasenga data mukuru no mu mwuka. Haribo basenga. Imana ishimwe. Haribo bamusenga. Haleluya. Biravuze ngo umukwe atinze. Ndi ku ijambo bita umukwe. Ntabwo umukwe atinze ukayoboka izindi mana. Ntabwo umukwe atinze ukajya mu bapfumu. Ntabwo umukwe atinze ukagira izindi mana wibangikanya nazo. Ntabwo umukwe atinze ukajya mu bintu bidahesheje Imana icyubahiro. Ntabwo umukwe atinze ukicira inzira. Ntabwo umukwe atinze ukareka gusenga. Ntabwo umukwe atinze ugatakaza umwambaro w'agakiza. Ntabwo umukwe atinze ukajya mu bintu bidafite umumaro. Imana ishimwe. Yasire bone dromefo yavuze ngo umukwe atinze bose barahunikira. Nkuzaniye ijambo ngo ntabwo igihe ari icyo guhunikira, kigiye n'icyo gusenga, kigiye n'icyo kuba maso. Uwasigaga rimwe agasenga 2, uwasigaga 2 agasenga 3, kuko ibihe birakomeye. Imana ishimwe. Ibintu birakomeye. Abantu muzima niko bizahoze. Ibintu birakomeye. Banyamasengesho musenge. Imana ishimwe. Bavuga butumwa musenge. Bibiliya yavuze ngo umukwe atinze. Yesu aturinde kumukwe agira gute? Kumukwe dutindana. Haleluya. Umukwe aratinze. Bana bakobwa 10, bana kuba bana bakobwa 5 bada mu bintu bidafite umumaro, biroha mu busambanyi, biroha mu bujura, biroha mu guterekera. Umukwe atinze. Yo, Imana ikurinde kumukwe yagutindana. Umukwe yatinze ibintu byose birapfa. Umukwe yatinze ugasenga ntusubizwe, uravuga ngo ntabwo ari Imana twavuganye. Umukwe yatinze Imana ikaguha amasezerano agatinda, uravuga ngo ubanza naribeshye, ukayoboka ibintu bidafite umumaro. Turi ku ijambo bitanga umukwe atinze. Munyamasengesho ntabwo umukwe yagutindanye ukicira izindi nzira. Muhanuzi ntabwo umukwe yagutindanye ugatakaza intwaro bita kwizera. Mukirisitu ntabwo umukwe atinze watakaje Imana yawe. Najya nkubwira ngo haracyari iziringiro yuko igiti cyatemwa kikongera kigashibuka. Imana ishimwe. Kandi urufatiro rw'Uwiteka rwanditsweho ngo Uwiteka azi abantu be. Bano bakobwa 5 b'abanyabwenge, Imana ishimwe, barinze amavuta yabo. Haleluya. Bibiliya tubwiye ngo ndetse n'amatabaza bahoraga yaka, ariko bakomera kuri Yesu, bakomera ku ijambo bavuganye n'Imana, bakomera ku masezerano. Nkuzana ijambo rivuga ngo komera ku cy'Imana yavuze kuri wowe, komera ku cy'Imana yakubwiye. Naho imyaka yaba myinshi, icy'Imana yavuze kuri wowe kizasohora. Naho inkuba zakubita, icy'Imana yavuze kuri wowe kizasohora. Naho abarozi baroga, uzi ko wamanya n'Imana, nta kizakubuza gutabarwa. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Turi ku ijambo bitanga umukwe atinze.
iyo umukwe atinze ibintu byose birapfa. iyo umukwe atinze Imana ishimwe utangiye kwicira inzira. umukwe atinze utangira kuraguza. umukwe atinze utangira gutekera. umukwe atinze utangira kubarira dagoni. umukwe atinze utangira kubarira ibigirwamana. turi ku ijambo bitanga ya siredrome fo hera distance hetopa ela. umukwe atinze, munyamasengesho umukwe atinze, mushumba umukwe atinze. Imana ishimwe umukwe yatinda, ariko urupfu ntabwo rwatinda. Imana ishimwe, haleluya. umukwe yatinda ariko intambara ntizatinda. turi ku ijambo bitanga umukwe atinze. isuzume nanjye nisuzume. ntabwo umukwe yatinze ugatakaza kwizera. ntabwo umukwe yatinze ugatakaza agakiza. ntabwo umukwe yatinze hakagira ibintu bikwinjirira. ntabwo umukwe yatinze ukubararira dagoni. ntabwo umukwe yatinze ukagira indi miti ukoreraho. Imana ishimwe. ntabwo umukwe yatinze ukajya gucisha. ntabwo umukwe yatinze ukagira imiti bagwa mu mavuta ukisiga ngo ubone igikundiro y'umukobwa. musore, ntabwo umukwe yatinze ukagira ibintu ugendana nabyo. Imana ishimwe, haleluya. nagira nkubwire ngo komera kuri Yesu. komera kuri Yesu. nkubwire ngo ibintu byose wakwishingikirizaho. wakwishingikiriza kuri diploma udafite Yesu ntacyo bimaze. wakwishingikiriza ku mafaranga udafite Yesu ntacyo bimaze. wakwishingikiriza ku butunzi udafite Yesu ntacyo bimaze. Imana ishimwe. hari ahantu hamwe njya nkunda, Imana yaduhishe ibanga. umuntu atunga amafaranga menshi akayarunda n'ibyo, ariko ku urupfu iyo rugeze ntacyo amafaranga nepo avuga. urupfu iyo rugeze, hari ahantu Imana yaduhishe ibanga. urupfu iyo rugeze hariya ntacyo amafaranga avuga. Imana ishimwe, kuko urupfu ntabwo amafaranga yagukura mu rupfu, ntabwo bishoboka. Amen, haleluya. ngira nkubwire ngo rero rinda itabaza ryawe. Imana ishimwe, haleluya. muhanuzi rinda itabaza, mugabo rinda itabaza, musore rinda itabaza, munyamasengesho rinda itabaza. nkuzana ijambo rivuga ngo gira amavuta mu mperezo. ikindi cya kabiri, wisuzuma aho waguye, wisuzuma ahantu watakaje umwambaro w'agakiza, wongere ubwire Imana ngo Mana ongera ungarukeho. mugabo nta bwenge yagiye, nta rwandiko agira ngo arinjire nk'uko abandi binjira, ariko ageze ku irembo bamubaza urwandiko. Imana ishimwe, yisuzumye asanga urwandiko atarufite, arangije asubira inyuma. aka kanya Yesu aje nta byagusubiza inyuma. Yesu adutabare. barokore, Imana idutabare. bahanuzi, Imana idutabare. banyamasengesho, Imana idutabare. bagabo, Imana ibatabare. babyeyi, Imana ibatabare. Imana ishimwe. urubyiruko, Imana irutabare. nagira ngo mbabwire ngo abantu muri kwibwira ko muri kujya mu iterambere, ariko nibwo ibihe bigize gute? nibwo ibihe biri kurushaho kuba bibi. nongere mbisubiremo, nibwo ibihe biri kurushaho bibi. Imana ishimwe, haleluya. nagira ngo mbabwire ngo abantu muribwira ko turi kwinjira muri viziyo, ariko nibwo ibihe bigize gute? nibwo ibihe biri gushaho kugira gute? kuba bibi. Imana yambwiye ngo mbwire abantu musenge, muve mu bidatunganye, mutumbire umusaraba. kuko iyo utumbiriye Yesu ntabwo ujya ukorwa n'isoni. nongere mbisubiremo, iyo utumbiriye Yesu ntabwo ujya umwana. iyo utumbiriye Yesu naho intambara zahaguruka, naho abantu babona ko bikurangiranyeho, naho babona ko ugiye gukorwa n'isoni, ntabwo umuntu wiringiye Yesu ajya akorwa n'isoni. rero Imana ibahereza umugisha, ariko mbazana ijambo rivuga ngo mwongere mugire amavuta mu mperezo. ikindi cya kabiri, amatabaza yanyu yongere yake. muzi bano bakobwa 5 baragiye barakomanga baravuga ngo nyakubahwa dukingurira, bangoya ngo ndababwiza ukuri ko ntabazi. Imana ishimwe. hari igihe kizagera Imana ikabwira abantu ngo ntabwo nigeze mbamenya. hari igihe kizagera Imana ikabwira abavuga butumwa, abahanuzi, abanyamasengesho, ndababwira nanjye nibwira. Imana ikabwira ngo mugende ntabwo nigeze gute? ntabwo nigeze mbamenya. birakwenga abantu twongere dukire gute? twongere dutahirize umugozi umwe dusenga. Imana yambwenga abantu bagiye gupfa, abashumba bagiye gufungwa. Imana ishimwe, haleluya. Imana yambwenga hari umushumba ukomeye ugiye gufungwa. ibyo mugiye kuzabyumvisha iki? amaso. mugiye kuzabirebesha amaso yanyu, mubyumvisha iki? amatwi yanyu. rero Imana yambwenga abantu mugire gute? abantu musenge. Amen. Imana yambwiye ugiye gufungwa, niko Imana yagize gute? niko Imana yambwiye. Imana irambwira ngo mbwira abantu mugire gute? musenge. igihe cy'umubabaro kirageze. Imana iri kumwanga abantu mugire gute? mushakire ubuhungiro kuri Yesu, kuko nta handi hagize gute? nta handi hari ubuhungiro. niko Imana yavuganye nawe. abantu mwishingikiriza ubutunzi bw'isi, ni byiza burekenewe, ariko mwishingikire kuri Yesu, kuko Yesu ni umugabo udasaza. Yesu ni umugabo utananirwa. Yesu manda ntabwo igirangira. mbazana ijambo rivuga ngo mwishingikirize
kuri nde? Kuri Yesu. Naho amaboko y'abantu yaruha ariko Imana ntabwo ajya aruha, naho iby'abana b'abantu babona ko birangiye ku Mana ntabwo bijya birangira. Yesu abahereza umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge ariko Imana igire gute? Imana ibiteho. Ikindi cya kabiri, Data wa twese mwiza yongera abahereza amavuta mu mperezo. Haleluya. Hari icyo bitwaye? Hari icyo bitwaye? Imana yongera igire gute? Yongera iduhembure, yongera iduhembure, iduhereza amavuta mu mperezo, amatabaza yacu yake. Bano bakobwa bakomeye kuri Yesu baraniye ko mbese amatabaza yabo atagira gute? Atazima. Baraniye ko bahora bagize gute? Bafite amavuta mu mperezo. Ese mwibwira ko bano bakobwa batahuye n'intambara, ndetse bahuye n'abasore banabashuka, ariko bakomera kuri Yesu? Ngiye kuvuga ngo mu ntambara ufite komera kuri Yesu, ariko nyamukuru uhanire kugira amavuta mu mperezo, uhanire ko itabaza rye rigira gute? Ryaka. Yesu agire gute? Yesu abahereza umugisha. Amen. Amen. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo mu gihe gito? Ni kuki turizwa n'ibyago biriho, kandi ari byo mu gihe gito? Yesu we, Yesu nzi kufita magari ibihumbi, harimo n'iryo wangeneye. Icyo wamitiye none ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Icyo wamitiye hetopaya siedrome, nzagere mu ijuru amahoro. Icorero icyo wamitiye none ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Tuzaba ibihumbi, turamye umukiza, tuzamuririmbira twe tuti we uri Imana. Yopaya sidis hetopa edro herasi era efo, uri Imana nikiranuka muri byose, ubuntu ni namutugi. Uri Imana we, uri Imana nikiranuka muri byose, ubuntu ni namutugirira. Topa ya si distance fo, hela la power edro, ni wide distance fo, raya sirebo, hela la muzana ijambo rivuga ngo wowe wiringiye Imana ntabwo uzakorwa n'isoni. Imana ishimwe. Uhanire kugira amavuta mu mperezo, uhanire ko itabaza ryawe ryaka. Ndababwira ngo niba uzi ko itabaza ryawe ryaka n'uyu munsi bizakwanga, ejo bizakwemera. Niba ufite amavuta mu mperezo uyu munsi nubwo byakwanga, ariko ejo bizakwemera. Imana ishimwe. Haleluya. Nkuzana ijambo rivuga ngo shaka amavuta mu mperezo, waba urwaye, waba ufite intambara, waba ufite ibigeragezo. Imana ishimwe. Haranira kugira amavuta mu mperezo, uhanire ko itabaza ryawe ryaka. Icyo Imana yavuze kuri wowe no kugikora izagira gute? Izagikora. Imana ishimwe. Haranira ko itabaza ryawe ryaka, ureke ugira ibintu usezerera. Niba ari n'ibintu bizakunaniye, uhamagara abantu bafite umwuka wera w'Imana bagufashe gusenga. Imana ishimwe. Ubwira Imana ngo Mana, hari ikigeragezo mfite cyangwa se cyananiye kureka. Ubwira Imana ngo Mana, ni imbaraga z'umutima mbashe kugira gute? Mbashe kureka kino kintu. Nkuzana ijambo rivuga ngo ugira amavuta mu mperezo. Ikindi cya kabiri, Yesu aguhereza imbaraga z'umutima mu izina rya Yesu. Imana ibagirire neza. Abantu badukurikiye cyangwa se badukurikirana uko bwije nuko bukeye, Imana mwijugire gute? Ibahereza umugisha, ibiteho, ibarengere, ibarwanirire, kandi turabakunda. Amen. Imana iguha umugisha mu masamu, umukozi w'Imana. Abantu bakeneye amavuta muri no mesi, kandi bakeneye guhembuka. Ahantu hari amavuta biramenyekana nepo. Ahantu hari amavuta, umuntu ufite amavuta ntakangwa n'intambara, ntabwo akangwa n'ibigeragezo. Umuntu ufite amavuta nabo bavuga ngo uyu munsi arapfa. Iyo ufite amavuta mu mpero ngo hoya, Imana yandokoye cyagi, nziko n'uyu munsi izagira gute? Nziko n'uyu munsi yiteguye kundokora. Imana ishimwe. Haleluya. Umupasiteri ufite amavuta mu mpero ntabwo agira ibintu yibika muri we. Umupasiteri ufite amavuta mu mpero hari ibintu arekana nabyo. Umupasiteri ufite amavuta mu mperezo ntabwo akangwa n'intambara. Imana yambwiye ngo ije gukora kuba, ije gukora gacya. Bundi abantu mumeze mute? Bantu mwabaye mute? Yesu yambwiye ngo
hari ibintu aje gukura mu nzira. Imana ifashe umweyo irakubuye. Yasire bone drome fo era distance fo la power zinima. Imana yambwiye ngo abantu amatwi ya mwayavuniyemo ibiti. Imana iri kumbwira ngo abantu nimuhinduke. Imana ishimwe. Burya namaze kumenya ko igishyimbo cy'ikigugu niyo wagiteka ntabwo gifata n'amavuta. Imana ishimwe. Hari abantu mu murimo w'Imana batagonda izosi bameze nk'igishyimbo cy'ikigugu, ariko Imana yambwiye ngo ije ku bantu. Haleluya. Ngo Imana siteje indwara ntabwo ibije mu bantu. Imana yambwiye ngo abantu mugire gute? Abantu mukizwe. Amen. Ikindi cya kabiri mugire amavuta mu mperezo. Biravuze ngo umukwe atinze yasi era efo la power Topaya siedro ni wide distance fo. Mana ambwenga abantu muri kunywa ibizaha nk'abanywa amazi. Abantu mukizwe muhinduke. Imana ishimwe. Mbwira abantu baduteze amatwi, abantu muhinduke. Gukizwa nta soni bitera. Imana ishimwe. Amen. Ariko Yesu agire gute? Yesu abahereza agakiza. Ikindi Imana yambwiye ngo nukuri Imana ije gutanga imbaraga ku bantu. Nepo Imana ije gutanga imbaraga. Numvise ijwi ry'Imana rinyongorera. Data wa twese ukinga nagira ukingu atanze imbaraga. Haleluya. Imana itanze imbaraga. Kandi imbaraga zo kurekiriza. Ntago ari imbaraga zo kurekiriza. Imana irangwe ngo mbwira abantu yongeye kubahereza imbaraga. Ikindi cya kabiri Imana yongeye gusuka mwuka wera mushya ku bantu. Ikindi cya gatatu Data wa twese atanze ububyutse mu bantu. Nepo Imana irangwe ngo ngiye gutanga ububyutse mu bantu. Imana itanze agakiza, itanze imbaraga. Imana ishimwe. Hari abantu bari bamaze kumva ko ibintu by'Imana itanze imbaraga. Imana itanze imbaraga ku bantu bazikene. Abantu bagiye gukizwa, abantu bagiye guhinduka. Erega ntabwo Imana izemera ko Satani atwaza abantu igitugu. Ntabwo bishoboka. Rero Imana irangwe ngo mbwira abantu yongeye kubahereza imbaraga mu izina rya Yesu. Imana ibahereza umugisha. Amen. Amen. Imana iguha umugisha. Ndawakiriye Nepo. Kandi nukuri imbaraga n'amavuta nayo ntibikakubureho. Amen. Ukugenderera abandi nanjye ntusige. Yesu mukiza wanjye umva uko ngana. Ugenderera abandi nanjye ntusige. Yesu ugagenderera abandi natwe ntadusige. Mbese mu yandi magambo ubwo Imana iri butugenderere nireke n'abantu bakurikiye iyicano. Sibyo? Nireke abasore badukurikiye, nireke abagabo badukurikiye, nireke abanyamasengesho badukurikiye, nireke abavuga butumwa cyangwa pastor. Nko kuburindira ngo Yesu umva uko ngana ubwo ugenderera abandi. Imana ishimwe ngo ndetse nanjye ntusige. Hanyuma ubwo Imana iri butugenderere nisige n'abantu bakurikiye iyi kamera. Yesu abahereza umugisha. Amen. Amen. Ndabakunda. Imana ibiteho. Haleluya. Natwe turagukunda cyane. Ntabwo umugisha n'Uwiteka. Ndawakire mu izina rya Yesu. Hari n'abandi bantu bagukunda rero bashobora no kuguhamagara. Tanga nimero za telefone mu izina rya Yesu. Nomero zanjye ni 078 607 37 308. 078 607 37 308. Hanyuma abantu badukurikira Imana ibahereza umugisha ihaze kwifuza ku mitima yanyu. Amen. Amen. Kadusenge. Yesu abagire neza. Urera Mana urakiranuka. Uko uri kera n'uyu munsi ni kukiri. Umuririmbyi yaravuze ngo nta gacu ko guhinduka namba kakugaragaraho. Imana ishimwe. Imana yubahwe. Turagushimye, tugushimiye neza yawe, tugushimiye ibambe. Hanyuma dusenge abantu bose bagiye kumva kino kiganiro mwuka wera w'Imana ababeho imbaraga za mwuka wera, imbaraga za Data wa twese wo mu ijuru zibaherekeze mu izina rya Yesu. Abantu bose batandukanye bari mu bihugu bitandukanye ubahereza umugisha kandi ubahereza impinduka. Urakoze Yesu. Amen. Habwa umugisha n'Uwiteka. Ndawakiriye. Nepo merci.